Ya muvandi, bimeze bite? Uraho neza. Ko ndeba wifashe mapfubyi se, baraba twagukoranye nkanjye. None se ko ndeba wicaye aha ngaha, waje gukora iki? Negereje gitifu, ngewe nagize ikibazo. Mhm. Abantu baje bantwarira igare, Mhm. barangije bantwarira ibishyimbo. Umva, ubu ngubu rwose urugo ruraho shamana. Reka se, ko numva ibibazo byawe ari nk'ibyanjye, byihorere. Njyewe noneho inzu njye bayipfumuye sha, bashaka no kuntera icumu. Ngewe wavuze yuko natanababonye, muvandi. Byihorere, ni uburangare bwawe, ariko njye nabibone. Umva, turahatana, turahatana. Uhatane. Reka ntegereze gitifu. Wakati nakubwira iki? Ayowe. Byihorere wa, byihorere, byihorere we. Icyamunyereka umuntu wabyibye, umva, usibye ko nahita mukura ku mama. Oya uta. Uyu muvandimwe se ko mbona we arimo ararira? Mukomere. Komera muvandi, yego. Namwe se mutegereje igitifu? Byihorere, byihorere. Ngewe mutegereje cyane, muvandi. Inzu yanjye irera ngo de, abavuna nambe bankozeho, reka wa Ese muntu. koko n'aba bajura turabagenza dute? Eh? Iri joro se njye ubonye ricya we. Ihorere, dutegereze gitifu. Yewe ncuditse bwakeye, mvuga se ngiye kureba akagare ngo njye gusenga, ndebye aho kari kari ase byagenze nibyo, muze naho ryibaze basi mwana w'amana. Abajura basigaye banarambika imisaraba ku ntuzi ngo ku madirishya. Yewe. Washa wahasanze. Sinzi uko byagenze pe. Banyibye ibintu byose, inzu batereye hejuru, ariko gitifu araza. Namuzese bamwigera. Muzehe. Wahora n'iki? Uraho muze. Muze. Wahora n'iki? Komera, fata umwana. Wigira ibintu. Bakwibye. Kunyiba gusa. Bakwibye iki? Mana rero, banyibye basi. Kagira inkuru. Basibye no kunyiba igare, ibibindi, amasahane, imyenda nambara, ingofero shandeka. Ahubwo se ko numva bari banakwishyuye? Yo basanga bari bunyibye. Byihorere, ibyo bankoreye. Wowe. Ndabizi. Bakwibye. Aho ngwiki? Bakwibye iki? Banapfumuye inzu yanjye. Ubu amadirishya ni ibirangare. Wowe sha, bakwibye? Njyewe baje bafata igare ryanjye, iryo najyanagaho umugore agiye ku kazi, bararijyana. Bafata umufuka w'ibishyimbo twari dusaruye vuba aha ngaha, nsanga bajyanye. Ngiye kureba, umva musango byonyine, ngiye kureba wabyoreye ko nagiye kureba aho byari biri, ngasanga hasigaye udushyimbo two duta. Yabura. Aho uzi n'ibindi, ndabona wagira ngo gitifu arimo, reka tumukomangire, sibyo? Abimenye. Komanga, komanga. Ubwo kumanga gako. Ntabwo zigira ese gitifu ntabwo uri mu cyaro bizoza, niko mwanza kuba. Urazi no kubita gitifu. Urwo rugi muri gushaka gukuraho ni siwo warwubatse, ni nyoko se? Ntabwo. Ntabwo ari dota. None kuki ushaka kurukura? Ako giti, uzi ikibazo dufite? Ubundi ko mwandamukiye kwasha umwaku? Umbwire gutyo, banyibye igare ryanjye. Bakwiba igare? Giti ngo twe twaramutseho umwaka umwe, icyakubwira ko umufuka w'ibishyimbo abana bakariye umwaka bawujyanye umunsi umwe sha. Muze mubwire nawe nca. Mutuze se cyangwa nigendere, n'ubundi ibibazo byanyu mubyikemure. Oya, oya, oya. Dukemurire ikibazo cyacu. Ko mbona muri benshi, ubundi ibibazo byanyu ntabwo mwabasha kubyikemurira, ngewe mukanyihorera nk'ibintu? Ugomba kudukemurira. Wowe. Dufashe Twakwiyambaje nk'umuyobozi. nk'umuyobozi. Dufashe. Aha, ku murongo, ku murongo, genda mumbwira ibibazo mufite. Hera kuri uwo ngo. Ariko ubundi ubutaha mujye mbere yo kwiga ku bibazo mujye mubanza mwige ku bisubizo byabyo. Yego. Aha, kamere kuri wowe musore, bakwiga iki? Matera yanjye nabyutse nsanga ndyamye hasi n'umugore wanjye n'umwana. Ucecetse aho ngaho, bakwiba amatora uryamyeho, urinjije, iyo ngiyo niho wayibishije. Muzajya mugenda munywe musinde, nimurangiza ngo matora yanjye bayibye. Uko ubizi ndi umurokore, njye ni ukuri ntabwo njya nywa inzoga, njye nari nasinze he. Umva, ibintu byo mwigira, nzayiba nzagira ute se? Urumva sama umushahara wonyine w'akagari wantu. Uvuze ngo? Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Nta kibazo. Umva, aha, mukomeze, wowe ikibazo cyawe. Njyewe se, ibyanjye ni birebire. Ni birebire, bakwibye iki? Ibirangiti. Ibibindi, amasahane Komeza. n'imyenda y'imbere. Babikwibye uri he? Nari ndyamye. Barimo nijoro cyangwa wowe wiyibishije sha? Oya, ariko hari ijambo uvuze. None se waba uri mu nzu bakakwibutsa, wowe ucecetse, ikibazo cyawe wowe? Nacecetse. Umva nkubwize ukuri, Giti, naje ko kwiyambaza ngo unyemurire ikibazo. Nabyutse mu gitondo cya kare mu rutu hahandi ho bavuga ngo mu ruturuturu, mu ruturuturu. Yego, komeza ikibazo cyawe. Nabyutse ndi kujya kunyara, uri kumva? Nabyutse ndi kujya kunyara, ngiye kureba nsanga akagare kanjye bakajyanye kandi Ucecetse aho ngaho, usohoka ujya kunyara n'ubwenge wawe unyaye, ujye utibuka ibyo wasize mu nzu? Oya. Cyangwa waboneye sha? Oya, Giti, oya. Njyewe ngiye kamubwire, uri kumva? Ngiye kamubwire. Wasanga ubwo ngubwo si akagare batwaye. Ntabwo ari ryonyine, Giti, ntabwo ari. Igare ryo gutuje uyu munsi se si kuwa kabiri? Ngarama habaye isoko, ngire ngo baba baryitije bakajya gutwaraho imizigo bari burize kuri kuzanira ku mugoroba isoko rirangiye. Oya, ntabwo ari ryonyine. Uretse ntabwo Itonde mbaze n'uyu nguyu wowe. Umva rero, gitifu, njyewe nibitaboneka n'intambara iraba. Ni gute ba nyiri Abanze igare nkubaze. ryanjye? Mbaza ndakumva none. Intambara iraba kuki iyo ntambara utayishoje kuri abo bajura bakwibye? Burya iyo mbabona nari kubakuzanira ari imirambo. Kutababonye? Ntabwo nababonye. Ni uburangare bwawe, uzahora urangara. Njye ndangara? Ubwo usanze njye ndi ikirangara. Ubuntu se ubwo waje gukora icyana niba utari indangare? Naje gutanga ikibazo cyanjye, ni uko utari kugikemura nka gitifu. Wowe ukikemurira. Ariko nari kukikemurira kandi muri abayobozi. Kuki utabaye umuyobozi? Ubwo utanze uburenganzira ku buryo umuntu uzajya wiba n'ijosi bazajya barikuraho. Wenda muzabice, hari abo nabyaye. Okay. Gitifu, nawe bose byakubayeho, ntuzagire uwo uhuruza, ntubanza kudukemurira ibibazo. Bimbaho. Byange. Njyewe byange. Umva kira, umva. Bandiseriye. Kira. Nta muntu wanyiba. Gitifu mu kanya amaje kuvuga ngo turi injiji, ngo n'ibyo yatwibye ngo arabijyana he mu isoko. Ibyo bintu nde wabivuze ra? Azi n'ibindi. Ceceka nkubwire, uyu mugitifu yavuze ngo ntabwo yatungwa n'umushahara wa leta wonyine. Uzikiya, uzi ikintu tugiye gukora? Tugiye kukereza, tutunge hasi. Mukereza. Musarase, uraduhereza ibyacu cyangwa ntabwo biduhereza? Tutata. Ibyanyu se njyewe ndi umujura wabibye? Vuba vuba ahubwo. Gira vuba cyane. Kugeza naho wabihishe vuba. Njyewe se Niwanga Mwembi. turakwica. Mwica nde? Wowe Wowe. fata aho ngaho sha.